ntagira nyinshi ntago zirenga eshatu ariko nuko zihinduranya buri kanya ejo ndi hari yapfumutse ndayijugunya yaranyije ibyo bintu by'amakariso tubivemo bitana dutera umwako ahubwo se mwana amakuru y'iminsi naho ndarya nkarya munago kumbuye wani ko imyaka itatu irihiri cyari wasura mama wawe bora wa mukecuru ari rugo ntabwo yapfuye ahirwa mukoresha imirimo abiwe bakajya ku ishuri bakamusigaho bakabafurira abakorera iki avunika muri rusange Jewe raruko mumbanuka kakazi nkamaze imyaka 3. Naje. Patanze wange babesha mu rugo ko ngiye kwiga. Weka kumoka. Ariko se muzorabaze. Boda kubaze. Izi de film wa pa. Film umuntu ashira muri televiziyo kugira ngo akure imyotsi. Ubuye bwo ari website nziza kandi yizewe. Wakura gasobanuye kazima ukagahereza abanyarwanda bakagugana ribeshi. Nije se ka. Njya kuri Google. Wanike mu wa akadomo agasobanuye akadomo online uheze abanyarwanda ibintu bisi sinjye gutasha wewe bwa ngo nye nta gagasobanuye gusa wasangaho wasangaho n'amakuru y'ibyamamare abahanzi abakinnyi b'amafilimi n'abakinnyi ba football mu kirenga nta wabikora Sawa amakuru y'iminsi mwaka mushya yego kuri twese haje nawe wemerano he cyane singe hano mu Isilamu kandi n'abandi we ko nayirya kuba ari ikirori kuba ari ikirori cyatwaraburanye usko wagira ngo ntuye nkaza amasaka ukabutuye nanga cyese none se kubizi ko gusohoka gihe ari imwe na rimwe kandi mu gipango bambwati wowe ugomba kubikora uwabirangiza ukagenda kandi si byo bintu wabirangiza Shako ni ntekeza ko harimo n'urwangano mu cyaro ko twari duturanye basurana bugaburi saburi segonda utasuburaga kuryama utambajije ngo nyashimeze ka cyane mu bintu byo kwangana n'ose ntwanze gute baguhereza isiterine y'ibyenda ngufure usoza ukorope ugira ibiki aba mabuja bari mu Kigali na abagome ni babi uzi umuntu guhereza imyenda akagira ko n'amakariso ye Je narimenyere yaba ari nibyo gusa ubonye yaguhayize atagwaye n'izabana Je noneho mabuja wanje ahantu aberamo ntabwo ashobora kuva muri dushe nga Afurika rizo aragenda akazi depa ukagira ngo ni umukira ari gushyira muri stop zamara kuba nka 40 nkabona ararundu yaraza iziri gutuma imibuzi iri gutuma iki ntagira nyinshi ntabwo zirenga eshatu ariko nuko zihinduranya buri kanya ejo ndi hari yapfumutse ndayijugunya yaranyije ibyo bintu by'amakariso tubivemo bitana dutera umwako ahubwo se mwana amakuru y'iminsi naho ndarya nkarya munago kumbuye wani ko imyaka itatu irihiri cyari wasura mama wawe bora wa mukecuru ari rugo ntabwo yapfuye aho se byapfa yakira bapfa banze na bapfuye ntabyo nabi ubwo ngiye wibyo bintu byo kujya narivuyemo pe narabivuze ejo bundi mabuja yaranyirashirije yarandashyira ubona mabuja wo mu Kigali bagiye umutima twe turakenera kujya gusura ababyeyi bacu mu minsi mikuru amakanga kubyuta njyewe natangiye kubivuga ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere 2023 ntidusoje umwaka mubwira ati mbabarire kuri Noheli na Bonane mu minsi mikuru zareke njye gusura ababyeyi Dekada Naba nawe ni 2023 Ye guhera 2020 Nahereye nkiza nyine nka nyuma y'ukwezi Numva ntangiye kubakumbura Kuvugishwa mu cyo wavuze ngo yanangutse Avuga nti rero ngiye gusubiranya Barambwa ati ibi byenda bigafurwa nande Ngubwo kandi ngo kugenda ukamara iminsi Avuga ati wacu ni kure n'icyangugu Numva kugenda ni umunsi no kugaruka n'uwundi Ubwo numva byafata nk'iminsi ine cyangwa itanu Guhera uwo munsi mvuga iryo jambo Ubundi navuga ngo ndagenda ibintu zitanu ntabwo babyemera ubu nariyakiriye bamfashe nk'imbohe nyine ubu ngubu ngiye ndi kwibaza turakora iki kugira ngo twebwe tugire uburenganzira nk'abantu ba tantine nk'abantu ba kadogo bwo kugira ngo tujye gusura imiryango yacu ibyo ni byo ndi kwibaza kandi sha wamubaza kukubwira ngo ndagukunda ngo urabona ngo ndi kugushakira iterambere ngo gukora ngo ndabe ufite inyungu se zahe wabe kandi we abasura buri munsi nyire iterambere sinakuvuna umeta bakwifuriza amara amezi agera kuri arindwi atari yagwemo nk'ubu maze tubinyamasheke uyu mwaka nubwo nabwo ntaye nakizera neza ko bizagira ute bizaba ariko na 2018 ababyeyi banjye nimba bakibaho agatelefone barakanyaze nta muntu baba bashaka ko mvugisha none baba ngo uvugisha abantu ku mpande ushobora no kubagambanira ukabaho
umva rero ngiye bifite igitekerezo urumva kihese aba bantu twebwe twakure wakifata wowe mu gitondo ukabyuka mu cyakare ukagenda utababwiye cyabagusiga kurugo bagasanga no ikibazo ni kimwe bahita bavuga ko wabiri icyo kibazo gisigaye cyane urakoma gato havuga mu ngenza abarega nimba mukora ibindi bakavuga ati tuzahita tuvuga ko watwibye bagufunga tuguteza ribu amezi angahe cyangwa umwaka kaburya muri gese ahubwo ngiye buri hari igitekerezo nemfite igitekerezo cyo kuvuga ngo ntera kuri nkuba y'uruhara manuke kuri mbona bita manuke kuri foste abakozi bose bahano bano munuze n'uyu mudugudu bo mu rugo tugakora akantu kakanama tukagambana tukareba ikintu twakika abahanya tukigire kujya imizi kwe bazatubuza ibyishimo muri miryango yawe wa mukozi wa harahita yamubonye yarabyibushye nako nawe warabyibushye nge n'ukurya gusa nose uhembwa nabyumvishe kuba ngemeruka kumvira ibyo mushahara umunsi wa mbere naje bari kuma kazi ngwambwa ngo tugwa 3000 ndavuga nti cyo gitatu zanyicakira ni inkora amezi 10 zaba itaranjaye ngo urimo ibwana 3 y'ingurube aho numvishe ngo hidgiri wacu ngo ikibwana kingure kikugura 180 kuri kwima urumva ryateye mbere ryanya nateganyaga ntari usibyo ko no kuba n'ibyo 130 nabyo ntazi mfite ko bayambiye ku munwa ukwezi kwarashize ahubwo bari banangusi nayo nyabaje unarayakire no kurya nkabyibuha ni wo musaruro baravuga ngo ubuze ibye nkware afata iby'ikibiri ubuse ko ngenda hembwa nkaba ntanabyibuha ndaziri bayiruka kuma amafaranga imyaka ibiri ciyeho nta n'ikibugande bari ba ahubwo reka nkwereke ikintu tugiye gukora ese umuntu uvuye guhaha makara yonyine se hari ikintu kizima abantu inyama zo kuziteka bari banye uko ngiye natekaga inyama ugasanga misosi cyo ko cyo ndakemera iyo gusa ryo ndarike ngiye none ikibazo nagize aba mabuja banje n'abadata bo bose barwaye za diabete na asukari barya na filiki na nyama na muceri na no kwirirwa amazi n'ibidodo bitari mu munyu aho ndahimutsere naba nagenge oh my god cyo ko zingi nyine ngiye igitumye bakimfashe nicyo giye ni ibintu byose nkabyo no kudahenda ko barya neza nanjye marya no batarya neza naba narimutse narigende ubwo se mabuja yababiri yende musanya bo baje amabose sibyo urira haraye epfo mu gasambu cyo camagambo twicane mu gacaca dushaka igisubizo kize kubera ko ntago twebwe abakozi bo mu rugo bakwiye gutubuza ibyishimo n'imiryango yacu nimba bo bakenera kujya kwishima bafite imiryango mu byaro bakajyayo n'uko dukeneye kwishima ibyo byoro ishimwa amakara ishimwa n'iki kidogo ishimwa anga ahubwo dute tubakusanya iyo ahubwo si ikibazo tutanze babyibye Oya ntago babiba hano ndahazi muzika cyane ntago abantu ku umuntu kubogana mwita kigongo niwe wenyine abitwagwa na tanje kumushaka ageye kanaga bahanga ha je mwa hanga no boro sije ngungurwa na watu turagite rata tukite ya basi nguye nkuba yiruhara oya nani mbizi ko tutunguye ah Meze bite se basore? Zara nkaye mukomeye? Eh, ndababona. Cyane. Ushamwe bwe mumeze neza cyane. Sewe ntumeze neza n'ambaye ikoti kibabi. Haya, kibabi se wabona giye rukwa gufugwa gyari sha. Oya rwose wumva. Wallahi umeze nk'ikivumvuri ikoti cyose kandi. Iyo wumva ko umeze nk'ikivumvuri ariko wowe wagira ngo inzuki hose. Umva. Wowe wagira ngo inzuki zara kuri ya hantu hose waragiye urabyimbura byibuha. Ndeka se singoteka. Akamara kanyereye mwakabaje. Mwakaze mureka gushunga umuntu navuze ko ari bwaki yatumye nzana uruhara mukareka kunshunga bigeze aho ngamura vuga ngo rurara urayaga ngo ifiriti nyinshi ngo inyama nyinshi ngo iki ngo amafaranga yes bwaki se kuri kwibeshya ko ituma umusatsi ucurama itumuva burana yibaye nyinshi bambi nka kanseri ipfura n'umusatsi sha mwaretse kumvugiraho koko ukambwira icyo ugitumye mu magari kangaha nigendere kandi wasanga nadaruka gusura ababyeyi koma ngewe ndabizi neza muri zikaritse niwe muntu wahageze mbe bageze muri za 40 ngafite imyaka 5 akeneye natubaza kutarongora kushaje cyarongora iki kandi birwa bamuheza icyata reke tureke nibyo muri kuvuga abadafite inyara ukabona irongo biterwa sha ariko ubu ngubuherutse kubana ababyeyi ubu ngubu nta na telefone yegeze wasanga barapfuye nibyo byararangiye wanyara amatongo utanabizi none se barinde bapfa ni wowe wabije nyine wenda nagaruko nshaka kuvana ngo mbyifuze ako bagakwiye kugerayo ukabasuhuza ukanabe imenya uko wameze cyangwa nabo baranagukunda cyangwa shari umukobwa wasize utenda mu cyane wenda imyaka 3 yaje afite se yari gutenda gute umva mbabwize ukuri umwumbura bwo barankumbuye urukumbuzi ruvaho yewana
Haram fitu mumabu jari ya numudata ujari. Ukwezi kura jebi. Jena hii mgaga ibi humbibi ni magana tanzi. Hame mbiyuku ukwezi kumuni. Mumia kama kumiyabili tumaranyi. This man! Nani wipu mwebarugo njeri kumi. Mwesu kama haba yako. None senere kizenga mavuye kimbwa zanjya ko kambona ko isi yambona nuko byimere ngewe harabankubita ikiryo makireba nkavuga nti mvuye aha ubona niko naye nakumva kunenza yakwishye bira abantu batatu umunyu batagiye nta munye na nemere n'amato ntabwo ndumva n'imyaka ngiye nkisi ibijumba imaze itatu yumva amaze moveni ubona cyasiga 17 yese wavuze ko tsigaje mu 15 Basi twajya mu cyaha. Niyo twagera iwacu bakatubona twese tumanukirimo. Akiga n'ukazi. Niyo twatwara ibyenda bya batatabuja tukabishyiramo. Afite nshongo hari kuri size ya indireba hejuru. Zayijabamo n'ikendereta. Ikibazo cy'umukire rero. Usohokana imyenda ye wagira ngo afite masi ijana cyangwa igihumbi ari kukurinda. Ugera imbere bakahita bakufata bakakuneneka. Bakahita bakubika hariya ikibazo nyine professeur muri akasade papier ahubwo dufite inama hari hepfo y'abakozi bo mu rugo turi gushaka ukuntu twari ukuntu twanyarukira mu rugo natwe cyakora njya kuva kwa boss na mabuja nzabanza nutiri buri kimwe cyose nyitutira mere nk'ushyira depo mu nda yanjye imbuto imiceri amavuta yowanza Zata hanuzuye. Wowe nivuwa serivisi bikuze niye. Twemere tujyane muri iyo nama ibyo byanohera ibyo bireke. Kubera ko yaducitse rwose. Tugereze bonane cyangwa na nyuma yayo gato. Kuko zanyabugogo hari ya tike ntago wayibona ibihumbi bine baguhemba. Byagusaba kubukoza amezi atandatu kugira ngo ubone tike kujyana mu modoka zabuze. Mu nama ubundi ibyo byose twabivuga. Sa tugende tugende turebe byari byo dushake n'abandi bamwe. Ah, singuri se numbong. Ah, mezebiti. Ah, ai cu șau mungu iarab ce mici, voi arangi. Ui șau mungu acama, nu maze cum gana gurcea. Chane gos. A fi tot rimur la teima. Giara, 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 Bana era tukana. Bana era kose gutukana byari ibintu bye. Ariko yagiraga ibuye muvuna mu yeye bawe ndibuka kubitaga siku ibuye. Ndaje mvuga ati umuhungu ni mubica. Njye w'ikintu cyanshagaga nta muntu n'umwe amuneshaga. Mwararwanaga kazana mamabuye. Ese namuneshaga se sinarwanaga nawe se yabona ko ngiye kumukubita hasa kahita ndumaka. Usanga se kinyoni yo se bari bazi. Si uko cyahita cyari gitege kinyoni. Ari njye wicaga inyoni zaho nkajya kuzigaburira abantu batuye ku gatsari. Bagira gibu ye urumva yotsagara no mu munani ku munsi ni yakenda yo kurasa oh my god yeje yaragiyumvaga mu kaboko kiwe maze n'ubu nari gukoma muri voka no kumanura uri voka maze n'ose reka kubaza ukoroja uyu muri kumvikana iki komperuka ngo yaragukanye yakwemereye kugiwanya kugiwanya mu minsi mikuru ubona dufite ikibazo cyo kujya mu minsi mikuru bakoze bo mu bukwe babyanze baciye amazi we bimeze bityo rero muri uvuga ngo ndiyibye Ni bebe nyine yansuye ngiye kwirebera ngiye kwikopesha hano ruguru kwa murokore nyine ndebe yuko nayirebera kandi wowe witaye ku bya babebe ntabwo witaye kujya kureba imiryango yawe cyondo cyo naho kubisa imyaka itarenze ibiri reka kimwe n'ibyo uyu nguyu ameze nk'umuntu wasize ashinguye iwabo mbese ku buge yabateye umugongo atakeneye no kujya kureba kumva zawo ngiye kugeza iki gihe umukobwa mvugisha ni umwe gusa ni umwana wa mabuze rwose urumva umuntu watangiye kujya mu bakobwa yatekereza kujya gusura iwa bwaracuramye reka ntaho hari nguye imyaka 16 umaze ukora akazi ko mu rugo nta gukumbura ababyeyi bawe nyogokuru wawe na bashiki bawe uzi ukuntu ibintu hano bimeze harangiye we itasira ameneka bakaringa ne haburaga gato cyane ngo njye gusura icyaro ko mama yibereye Ntateka byashirira byose nkabyirira bakayankata. Urumva rero ngiye ndashaka buri kuzajya mu cyaro. Maze kurasa boro irenze. Kubyo nzagera mu cyaro njanye nk'igiteleviziyo cy'amabuja. Urumva nkazanerekana filimu ubundi abantu bose bakaza baza kureba agasobanuye iwanje. Urumva bakama amafaranga ubundi nanjye nkahinduka umukire rwose. Muri karitsiye yacu nicyo kintu ntegereje sha wowe nta karitsiye ndi kukubona wese uri kumbona muri gereza vugi wa washa iwa wose bamujyana
giruti gwatanamo gose nabanzira televiziyo cyangwa nabanagambaniye igihugu reka tugende urumva dukore inama turebe cy'abakozi bo mu rugo twakora nako tugira uburenganzira bwo kujya gusura umuryango giruti inama yabanegera myimariro cyabaka ryase kahumva ikibora bikita kikaba we wamaze kuba proud y'ibi cyari hebye ubu bakiriya batanga nabo kibyibo ubundi dore wenda nanjye ndagushyira umushyushyi wa mu gitondo sije noneho wabona kuganga yatangiye kwirabura yatangiye gusanga ya safari ateka mu boko avuga ngo arimarabyibuha tureka gutinda mu maga uraza tujye mu nama turebe ikintu twakora nibyo twakugeraho kugira ngo dusure imiryango yacu igisubizo ni mwageze rero kandi mwese uko duteranya hanga buri wese bagiye bamubwira ikituzanya hanga kari inama intego yacu ari imwe yo gutaha tugashaka ko twajya mu rugo wenda buri wese twacamo agenda tubira gahinda kiwe kuko abenshi twagiye tunakabwira naga duhere nko kuri amwana muto babona kari muto tubwire bimezi ze bitiwe mu rugo niba ariwe ariko kwahitiwe kuko twebwe ni iwacu ari atwe twasigara nitwe dukontoro bimeze bite wowe agahinda kawe naka ahubwo nje nibaza ukuntu inyanga rwanda y'umumabuja cyangwa y'umudatabuja ifata umwana nk'uyu ikamukoresha akazi ko mu rugo abana haba bemerewe gukoreshwa akazi ko mu rugo koko amategeko ngo bazayice rya ese kubizi babikora nabizi ugasanga nabo babishinzwe wari ugasanga umuntu n'umwarimu akoresha umwana ntiyiga akitwaza ngaramurira kumbe ahirwa mukoresha imirimo abiwe bakajya ku ishuri bakamusigaho bakamufurira abakorera iki avunika muri rusange Jewe rero ko mumbanuka kakazi nkamaze imyaka 3 naje atashye abeshya mu rugo ko ngiye kwiga mageze ntungurwa no kuba nabankoresha akazi ko mu rugo sha uyu mwana rero neza uko abibabye duhuje ikibazo nanjye navuye mu rugo nje gusura kwa onke mageze bahita bankoresha akazi ko mu rugo sinakongera gusura ku ishuri umwana duhuje ikibazo Maguruke mese mu rugo mwabigorye imevuba Hey! Ntabwo tugitashye nyine